Murakaze neza kumenya Lisiti TV, bakunzi b'abakunzi bacu, inshuti, abavandimwe, muri inkoramutima zacu, turabishimiye kugaruka kumenya Lisiti TV. Komeza rero ubane natwe kuri Bumenya Lisiti TV, wunguka ibiganiro bitandukanye, umenya amakuru atandukanye agendanye n'ikoranabuhanga, uburyo wayakoreshamo, uburyo yakugeza ku byiza bigezweho. Tunanutse ku ikoranabuhanga rero rijyanye n'uko twabasha kumenya uburyo imikoreshereze ya telefone yacu ikora mu buryo bw'agakode. Kandi wajyaga uvugana kwari mbere, nari nakweretaga kode ka mbere ko gukoresha ubasha kuba wareba umuntu ukumviriza, cyangwa umuntu ugahinda kuvuga ko ari umuntu ukumviriza, ariko washobora kuba warabishyizemo nawe ushaka kujya ubikoresha, ntabwo ari ukumviriza yenda ngo uko bari kuguhamagara nawe uhite ubigira, ahubwo nka call yawe cyangwa ujya guhamagara bakakubura, ashobora guhita yitaba telefoni yawe ameze nk'uwitaba telefoni y'uguhamagaye. Ibyo rero niyo tugiye kongera kureba hamwe n'ubundi buryo bwa gatatu nayo imberetse, ariko ubwo ni uburyo bwo gukoresha kode nanone, uburyo wabihagarika uwo ari wabikoreyemo. Reka turebe nanone ubwo buryo bw'amakode. Tukaza muri izi application dufitemo ahangaha, tuze tugenda kuri ahangaha turi iyo kode, tugiye kureba kode tubanze turebe ko ari ikumvirizimo, twongeye tubirebe. Turakore kugira ngo turebe kode yindi rero kumviriza, tukanda ngo tubirebe ni indi kode nshyashya, ni urwego 002. Icyiza cy'izi kode yo ikora ku masimukadi yose, yaba MTN, yaba Tigo cyangwa Airtel, irakora nta kibazo, irakora. Reka tuye kuri simukadi ya mbere, ni MTN, tuye ko hano ishobora kuba yumviza. Urabona ko bavuze ngo iki call forwarding iraja was successful, ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe kirimo. Iyi ni kode isiba ihanagura, kode isiba ibyo baba bakumviriza cyangwa izo nimero bashyizemo. Ni iyi ngiyi, ni urwego, inzego ebyiri, ugahita ushyiraho 002, ugashyiraho urundi rwego, ugakoresha simukadi iyo ari yo yose, yaba Tigo yaba MTN, rwose iyi leta ikwereka ko ihita ibihanagura. Baravuga ngo call forwarding iraja was successful, ni ukuvuga ngo nimero zose ziriho ihita izihanagura, waba uzizi cyangwa utazizi. Ariko rero mbere yo kugira ngo turebe ko tubyizeye, reka tubanze turebe noneho ko ari uri kunyumviriza. Ni gute na checking status yanjye hari ko uri kunyumviriza? Kanda inyenyeri 60, uru inyenyeri, sorry, inyenyeri urwego 62, urwego. Iyi kode idufasha iki? Iyi kode idufasha kureba ko gucekinga status yacu, tukureba ko ntawe twumviriza. Iyo dusanze call forwarding cyangwa ngo turebe ko nta muntu twashyizemo, yenda nimero twashyizemo umuntu akajya ampamagara yenda ikajyamo. Nari naberetse uburyo bwa mbere bwo kuyishyiraho no kuyireba no kuyikuraho. Ubu ni uburyo noneho bwo kuyireba no kuyikuraho bwa kabiri cyangwa bwa gatatu, n'uburyo wabigiramo. Kugira ngo mbikwereke byose neza, ndashyiraho iyi kode nyire kuri simukadi iyo ari yo yose, ndebe ko ihita inyereka. Ni ukuvuga ngo kuri iyi simukadi yanjye nta muntu n'umwe uri kunyumviriza uhari, cyangwa nta forwarding ibaho kuri simukadi yanjye. Iyo umuntu ampamagaye akambona, akamfata nkamufata, ndamujya mwitaba yambura, ubwo ntabwo mba ndi kuri rezo, nta wundi muntu mwitaba. Ariko reka tubirebe noneho, reka tusettingeho bwa buryo bwo gushyiraho simukadi, turebe bwa buryo bwa mbere nahoze mbereka bwo gushyiramo. Tubabonye ko ari inyenyeri 2 21, inyenyeri ugahita ushyiraho nimero ushaka ko izajya igira 0 7 8 7 7 4 5 13, narangiza ngashyiraho urwego, ngashyiraho kode 11, ngashyiraho urwego, narangiza ngasetinga. Ubu mba nsetinze kuri MTN iyi nimero ko ariyo izajya yite call forwarding. Iyo bampamagara kuri iyi nimero ya telefoni bakambura, iyi ngiyi izajya yitaba, uyifite azajya ahita yitaba. Aha kandi nanone wagakoresha he aka gakode ko gusetingaho, igihe ufite simukadi nyinshi yenda telefoni imwe igapfa, izo simukadi ukaba yenda uzifite mu mufuka zikaba zitakuri kuri rizo, washyiraho iyi forwarding bajya bayihamagara yayibura igahita automatically ijya he iza kuyagaba, ari wowe uhita witaba.
Ibi nanone kagufasha mu gihe ufite SIM card nyinshi, ufite telefoni, nta telefoni ufite zose ziyamo. Akanako kagukoresha. Ariko nanone gashobora gukorera mu gihe nduzi ko utarubize ko hari umuntu guhitaba, umuntu akakubwiye ati uziko telefoni yawe ari igihe nyamagara nkitabwa n'umuntu utari wowe. Iyo giye bikubwiye wagira amakenga ukareba iyo nimero yitawe nuzi ahiri. Nawe uburyo wabikoreramo. Reka rero turebe, tumaze kureba aka code, nongeye nkagasubiramo nkakwereka kamwe ka mbere ko gucekinga status ni inyenyeri urwego 21. Iyi ni imwe nababwiye bwa mbere, nkagira nkareba status yuko imeze, uri kunyita telefoni, mwabonye ko uri kwita, uzajya wita telefone yanjye ni uyu nguyu. Ukabona ko twamurebye. Tugiye kureba rero uburyo twamude checking a forward ku masimu kadi yose, aka gakode nako nakakubwiye. Tugiye kureba turebe akanga ko kakunze noneho inyenyeri urwego 2002 urwego turiye ko umuntu nawe tubibona. Ok, nuko ngo yatwo twaba tuyinabujeho neza neza 002 tuba tuyikuyeho, ntago 00 inyenyeri urwego, sorry, urwego ndi guhamagara, sorry, urwego 002. Iyi ni kode yo gukuramo ibintu byose, amakuru forwarding yari arimo yose, yaba uri busy, yaba wayigize automatically kugira ngo yaba utari unreachable, byose uhita ubihanagura. Ni iyi kode uzajya ukoresha kugira ngo uhite ubihanagura. Ubwo ni ukuvuga ngo ni iyi kode ihita ihanagura ikabisibamo byose ku masimu kadi yaba Tigo yaba MTN, iyi kode irakora. Iyo ku checkinga rero twarebye bwa mbere ku checkinga ni inyenyeri urwego 62 urumuri urwego twarangiza. Iyi ni iyo gukora iki, ni iyo ku checkinga ko uguhamagara ama cyangwa kureba nimero ziguhamagara ku check status cyangwa kureba nimero. Ni kimwe na yindi inyenyeri urwego 21 urwego zikora kugira ngo turebe ko nta muntu waguhamagaye. Iyo kubisiku kansaringa rero ni inyenyeri ni urwego 002 urwego rwa kansaringa. Ndiyumvise mwumvise aho zitandukaniye kugira ngo mutazajya muzi konfaminga ngo muzi konfonde. Murakoze murakarama rero. Nubwo rero twarimo tuyamo kode zishobora gukoreshwa muri telefoni tureba ko umuntu kumviriza cyangwa umuntu witaba telefoni yawe mu gihe wowe utabonetse. Murakoze murakarama, mukomeze mukoreshe ya comment, subscribe. Ukeneye ibitekerezo byanyu, nyunganizi, kugira ngo tubashe kugendana umunota ku munota. Murakoze, ciao ciao.